Ngo ikaze mu gafilime kacu k'urukundo k'uyu munsi. Dutangiranye n'akana k'agahungu hano kabwira agakobwa kati: "Ese wamaye kuri keke nanjye?" Agakobwa kati: "Ntakubwiye rwose Gabriel, ati ntabwo turi buze gusangira keke n'iyanjye." Hanyuma ku rundi ruhande hari undi mugore wasomanaga. Hanyuma agakobwa kati: "Ese mama," ati, "nkate keke noneho?" Umugore ati: "Hoya wa mukobwa we," ati, "reka tubanze dufate amafoto, ubundi nze dukate keke." Hanyuma umugore arongera yihoberanira n'umugabo uri hano. Hanyuma akagahungu kashatse gukora kuri keke. Agakobwa kati: "Gabriel, ntakubujije rwose," ati, "ntabwo wumva," ati, "mama yatuje gukata keke." Hanyuma agakobwa kati: "Mama," ati, "Gabriel yangije keke yanjye yose." Hanyuma umugore yitaze yarakaye gutyo. Umugore ati: "Nibiki biri kujya mbere?" Umwana ati: "Nabwiye Gabriel kutarya keke, none yose arayiriye, arayirangiza yose, mama." Hanyuma agakobwa gashaka no kurira. Umugore ati: "Nari mbizi rwose," ati, "wa mwana," uti, "untesha umutwe," ati, "uri isereri kuri njye rwose." Umwana ati: "Ariko ntabwo nigeze nyirya rwose, ni Diana wayiriye." Hanyuma umugore ati: "Eee," ati, "koko nyuma yo kuba uri umugome utangiye no kwigira umubeshyi wa kana we," ati, "nyoko ntabwo yakwigishije kukubeshya ari icyaha kuko ntabwo yaguhaye amasomo ngo akwigishe kuko?" Ati: "Ngwino hano nkwereke," ati, "ngiye kukwigisha uko bafunga urwo rumo rwawe, ngwino hano vuba," ati, "ngiye kugufungirana mu cyumba cyawe wenyine kandi uragumamo mpaka ikirori kirangiye," ati, "uranyumva neza?" Ati: "Tumuka vanga wa cyana we." Hanyuma kakana k'agakobwa bigaragara ko ari n'agashinzi rwose kasigaye aha ngaha nyine. Hanyuma umugore ati: "Umwana wanjye," ati, "uri kwishimira ikirori se?" Ati: "Cyane rwose mama," ati, "ndumva bimeze neza." Ku rundi ruhande wa mugabo nawe yahise aza gutya, ati: "Urukundo rwanjye," ati, "ese urabyumva gute turirimbiye Diana indirimbo ya anniversaire?" Ati: "Ko n'ubundi niturangiza kuririmba iyo ndirimbo tuhita tujya gukora twa tuntu twacu." Hanyuma umwana uri aho ngaho w'umukobwa nyine ubona ko ari agashinzi rwose, batangira kumuririmbira indirimbo za anniversaire, bamubwira bati: "Isabukuru nziza, isabukuru nziza kuri wowe." Hanyuma tugaruka kuri uru ruhande, wa mugore twabonye akangamira kano kana k'agahungu ari ahangaha. Haza undi mugore ati: "Mumbabarire kuba nakiriwe rwose," ati, "nagize ibibazo by'abarwayi benshi," ati, "rero naje rwose," ati, "nje mu kirori." Umugore ati: "Nta kibazo rwose," ati, "ibintu bimeze neza." Hanyuma umugore bigaragara ko kano kana k'agahungu ari ake, ati: "Witwaye gute se mwana wanjye uyu munsi?" Umwana ati: "Nitwaye neza mama." Hanyuma umugore ati: "Rero mu by'ukuri nakubeshye rwose, Gabriel uyu munsi," ati, "ntabwo ugeze yitwara neza pe, ariko ntacyo bitwaye," ati, "ntacyo bitwaye." Umugore ati: "Gabriel," ati, "rero ukwiye gusaba imbabazi aunty wawe," ati, "ukwiye kumusaba imbabazi." Akana kati: "Mumbabarire aunty." Akana kagira gutya nyine gasaba imbabazi nyuma y'uko nyine bagashinjije ku kwitwara nabi uwo munsi. Hanyuma umugore ati: "Mwakoze rwose cyane kwita ku mwana wanjye," ati, "isabukuru nziza Diana." Kano kana k'agakobwa hano bakaba bakise Diana. Akana ati: "Urakoze cyane Lola." Hanyuma umugore nyine uri hano bakaba bamwise Lola. Akana kahita gatereka amaso gutyo nyine. Hanyuma umugore ati: "Diana wanjye rero rwose aba yishimanye na Gabriel wawe," ati, "rwose bagirana ibihe byiza," ati, "sibyo Diana?" Ati: "Nibyo rwose mama," ati, "twishimanye uyu munsi rwose," ati, "byari biryoshye," ati, "sibyo Gabriel we?" Akana kati: "Yego." Nyamara ariko nyine nk'uko mwabibonye, twebwe siko tubizi rwose. Kano kana nyine banagasohoye mu kirori, bahita bajya kugafungirana mu cyumba cyako konyine. Hanyuma umugore ati: "Inshuti yanjye," ati, "bimeze bite ko ibintu byose bitameze neza?" Umugore ati: "Nyine buri kimwe kimeze neza," ati, "nta kibazo nshuti yanjye," ati, "rwose ntugire ikibazo." Umugore ati: "Ariko Rora, ndakuzi rwose," ati, "ndagusobanukiwe neza rwose, urabizi neza ko rwose nkuzi ibyawe byose," ati, "ntumbeshye ngo umeze neza," ati, "umeze gute? Ni ikihe kibazo?" Umugore ati: "Rwose uravugisha ukuri, rwose nta bintu byose bimeze neza. Ejo mfite kuzakora kabiri, mfite shift ebyiri ku manywa na nijoro. Ubwo rero sinzabasha kuza gutora umwana wanjye kandi numva nta wundi muntu namusigira." Umugore ati: "Wowe," ati, "nibyo ngibyo se?" Ati: "Se kuki utabwira umugabo wawe?" Umugore ati: "Vinicius rwose ni umugabo utagira ikintu yitaho," ati, "hashize n'ibyumweru byinshi rwose namwumva, sinzi, simuheruka," ati, "nta nubwo ageze aho ngo amfashe kurera umwana we. Mbega nyine umugabo wanjye Vinicius naramubuze rwose." Umugore ati: "Oh," ati, "sha birababaje inshuti yanjye," ati, "rwose ndumva biteye agahinda," ati, "ariko ntuhangayike rwose, ntuhangayikire Gabriel," ati, "nzamugutorera rwose ku ishuri," ati, "ntugire ikibazo." Umugore ati: "Wabinkorera koko?" Umugore ati: "Cyane rwose," ati, "nta kibazo rwose, ngiye ndumva nta kintu bintwaye." Ati: "Rega n'iki inshuti zibereyeho." Ati: "Wenda ntabwo ufite Vinicius," ati: "ariko ngewe na Diana uradufite hano." Umwana ati: "Yego mama." Hanyuma umugore ati: "Murakoze cyane rwose," ati: "ntabwo mwakumva uburyo rwose mbashimiramo rwose," ati: "muramfasha rwose." Umugore abwira akana katari: "Rwose mwana wanjye, rero ugiye kongera ugume hano rwose nanone." Ati: "Ubwo rero ndagiye," ati: "ahubwo shimira aunty wawe." Hanyuma umugore yahise acyura akana ke nyine, akaba ari buze kongera kukagarura nyine, cyangwa se azongera kukagarura nyine mbere y'uko agiye kujya mu kazi. Hanyuma umugore n'umwana hano basigaye hano bareba gutyo nyine, ubona ko batishimiye uriya mugore n'umwana we. Kuko mwanya umugore yagize gutya aza asanga umugabo wari uri ahangaha nyine, uwo mugabo twabonye basomana kare. Umugabo ati: "Uriya muruzikazi agiye hehe?" Ati: "Yagitumutse noneho." Bigaragare ko uyu mugabo ashobora kuba azi uriya mugore nyine. Ati, umugore ati: "Ase kuki witwara gutyo ku mugore wawe kuko mwasezeranye?" Bigaragare ko uriya mugore nyine uvuye ahangaha ari n'umugore w'iki kigabo. Umugabo ati: "Umva nkubwire mada," ati: "uriya mugore rwose yahoze ari umugore wanjye, ntabwo akiri umugore wanjye," ati: "ahubwo divorce iri ku murongo, iri hafi kurangira," ati: "kandi hejuru y'ibyo ngibyo," ati: "n'umunyamategeko yavuze ko hari utuntu duke dusigaye, ubundi bagahita bayisinya." Umugore ati: "Ntabwo nari mbizi neza rwose. Rero urukundo rwanjye," ati: "Rora rero ntabwo azarekera kugukomeza kukuvugaho." Umugabo ati: "Uriya mugore rwose atesha umutwe," ati: "ni inteshamutwe," ati: "ubundi kuki atandeka?" Ati: "Uriya mugore rwose andwaza umutwe," ati: "Mana yanjye," ati: "uzi ko nubwo twatandukanye rwose yanze kumvaho neza neza, ahora mvugavuga ahantu hose." Umugore ati: "Ariko niho wabyizanyemo rwose mugabo wanjye," ati: "ubundi nicyo bimera nyine, niko bimera guhitamo umugore utari uwa nyawe." Umugabo ati: "Ariko urabizi neza ko uriya mugore namushatse cyangwa se twabanye kubera aribyo nari mukurikiyeho," ati: "kandi nta naho muhuriye, urabizi neza." Umugore ati: "Cyane rwose, nta hantu duhuriye," ati: "uriya mugore ni igisambo, ni umunyabugugu," ati: "ese ntabwo ujya ubona ko bagushakaho buri kimwe cyose, bagushakaho amafaranga, ibintu byose?" Umugabo ati: "Wibinyibutsa rwose," ati: "mbabarira," ati: "simbasha no kumwihanganira rwose kuva twatandukana," ati: "ahora ansaba amafaranga buri munsi, buri munsi, buri munsi," ati: "Mana yanjye," ati: "uriya mugore rwose amaze kuntesha umutwe." Umugore ati: "Nta nubwo abasha no kwita ku mwana wiwe yibyariye," ati: "ni umugore udashobotse rwose, nta n'ikintu ashoboye," ati: "rero turatandukanye njye n'uriya mugore rwose," ati: "urabona ko ari njye mugore wa nyawe pe." Umugabo hano nyine yacaga inyuma uriya mugore we nyine basezeranye. Ikigabo hano kiti: "Niyo mpamvu rero n'amafaranga nagahaye uriya mwana wanjye ngo bamufashishe ariho nzajya nyaha turayakwiye rwose." Umugore ati: "Cyane rwose ndayakwiye," ati: "kiriya cyana uzajya ukiburira," ati: "byibuze nkwiye gushyirwa mu mwanya w'imbere kuruta biriya bigoryi ngo ni umugore wawe, ngo ni n'icyana cyawe cy'igihungu." Umugabo ati: "Byibuze umwana wacu w'umukobwa nta nubwo ameze nka kiriya cyana." Bigaragare ko kariya kana k'agakobwa twabonye hano nako ari akana k'uyu mugabo. Umugore ati: "Umugore wawe noneho aziyahura neza namenya igihe tumaranye njye nawe." Umugabo ati: "Erega uriya mugore azi ngo ubukwe bwacu nyine ngo twabanye ngo ni igitangaza nyine ubukwe bwacu. Ahari naramuka abibonye rwose isoni zizamwica, azaniyahura pe." Ati: "Ntabwo nigeze mubera inshuti nyine, sinigeze mubera indahemuka." Ati: "Kiriya kigore n'ubundi n'umwana wacyo bose ni ibigoryi, ni ibimara," ati: "nta bwenge bigira," ati: "ahubwo sinzi n'ikintu twabaha, mba mbona nyine badakwiye no kubaho." Ati: "Ariko ibyo biranahagije, kwanza reka tubaveho," ati: "umwana wacu rero yasinziriye," ati: "ahubwo reka twikore ibintu byacu." Hanyuma nyine bahise bajya mu twabo nyine. Tugaruka kuri uru ruhande mu gitondo nyine, umugore yazaniye breakfast cyangwa se ifunguro rya mu gitondo b'abana. Hanyuma azanira umwana w'umukobwa isahani yuzuye ibiryo, azanira utuntu tubiri gutyo, atuzanira umwana, uno mwana w'umuhungu bise Gabriel. Hanyuma kano kana k'agakobwa karimo gashibura uno mwana w'umuhungu, kamukubitagura iki. Hanyuma umugore ati: "Gabriel," ati: "ese wowe nzajya mpora mfite kurwana nawe koko buri munsi?" Ati: "Buri munsi tuzajya duhora duserera," ati: "wakwitwaye neza koko?" Ati: "Murye vuba," ati: "mfite ibintu byinshi byo gukora, si nta mwanya mfite wo guta hano." Umwana ati: "None se ngiye cake zanjye ziri hehe?" Umugore yitegereza akana araseka, ati: "Ngo ngwiki?" Ati: "Si uratekereza uko ukwiye cake nawe koko?" Ati: "Nawe baguhe cake koko koko?" Ati: "We nta kintu umaze, ahubwo uri ibibazo hano." Ati: "Ahubwo witware neza ntaza kugucapamo n'iki." Ati se akana k'agahungu kati: "Se kuki Diana we mwazimuhaye?" Umugore ati: "Kubera ko nyine Diana ari umwana mwiza," ati "ntabwo yitwara nk'ikigoryi nkawe." Ati: "Wowe uri ikigoryi, umeze nka nyoko rwose." Ati: "Mwese muri bamwe." Ati: "Kandi wibeshye uze kuvuga yuko ugishonje." Ati: "Wibeshye utinyuka ubumbure ikintu uvuge yuko ugishonje, ahubwo uze kuba wibeshye, ahubwo wakabaye unshimira ku bw'ibi ngibi." Agakobwa kati: "Ese nguhe nanjye?" Umwana ati: "Yego." Umwana ati: "Uzagenda ugura ibyawe." Ati: "Wowe uba utekereza ibyo kurya gusa wacyana we." Ati: "Nyoko ntabwo," ati: "Nyoko akwiye kugira isoni rwose." Ati: "Koko nyoko ntabwo yigeze akurera nyine ngo akwigishe uburyo ki bitwara mu bantu." Ati: "Yakwicishije inzara gusa." Ati: "Po," ati: "Nta nubwo nkwiye kuba ndahangaha." Ati: "Ndi kumva ubwo bugoryi bwanyu." Ati: "Ahubwo ndagiye." Ati: "Sibyo?" Ati: "Gaburiyeli, kandi uzi kwitwara neza, witwararike." Ati: "Uranyumva neza?" Agakobwa kati: "Yego mama." Ati: "Turitwararika." Umugore ati: "Yego rwose, ni byiza mwana wanjye mwiza." Ati: "Ndakwizera rwose." Ati: "Rero weho Gaburiyeli wacyana we, witware neza, witwararike." Ati: "Uranyumva neza?" Uyu mugore nyine rwose bigaragara ko yanga kano kana k'agahungu rwose cyane. Ati: "Niba ishinze kumva hari n'ijambo na rimwe uvuga cyangwa uze kubona ibiri buze kukubaho." Ati: "Uranyumva neza wacyana we?" Ati: "Okay, noneho ndigendeye." Ati: "Mvuye ahangaha." Uyu mugore rwose bigaragara ko yanga uyu mwana ku rwego rwo hejuru nyine, ndetse yanga na nyina, dore ko nyina ari umukeba cyangwa se basangiye n'umugabo. Hanyuma umugore agize gutya, wa mu nyina wa kano kana k'agahungu arongera arataha. Mbibutsa ko nyina ari umuforomokazi. Hanyuma umugore ati: "Ntabwo byumvikana." Ati: "Nta muntu n'umwe uri kunyitaba." Ati: "Nta muntu uri hano mu rugo ra?" Umugore yaje akomanga nyine, ageze hano abona nta muntu uhari. Ku kamwanya abona akana ke k'agahungu kicaye hano, karyamye hano hasi. Ati: "Gaburiyeli mwana wanjye, bimeze biti?" Umwana ati: "Mama," ati: "Nagukumbuye cyane rwose." Umugore ati: "Umwana wanjye," ati: "nanjye nagukumbuye cyane." Ngumbwira ati: "Si witwaye gute uyu munsi?" Umwana ati: "Nitwaye neza mama." Ati: "Tugende rwose," ati: "ndashonje cyane." Ati: "Se kubera icyo ushonje mwana wanjye?" Ati: "Ntabwo bakugaburiye?" Umwana ati: "Bampaye akanyama kamwe konyine mama." Ngo iki? Umubyeyi ati: "Ntabwo byumvikana." Kuko mwanya wa mugore abavuye ati: "Cyane rwose, abo umwana wawe arabeshya Lola." Ati: "Yariye neza." Ati: "Rwose namugaburiye." Ati: "Ninjye wamwihereye ibyo kurya." Ati: "Ahubwo iki cyana cyawe ntindashima rwose." Ati: "Umwana wawe sinzi impamvu adashima." Ati: "Namugaburiye rwose cyane." Umugore ati: "Mwakoze cyane rwose aunty." Ati: "Mwakoze cyane kwita ku mwana wanjye." Ati: "Sinzi uburyo nabashimiramo rwose." Umugore ati: "Ariko niki inshuti zibereyeho?" Hanyuma umugore afata akana kati: "Subona mwana wanjye," ati: "wariye rwose, wariye neza." Ati: "Ahubwo fata ibintu byawe dutahe rwose, tujye mu rugo." Ati: "Fata igikapu cyawe n'igikinisho cyawe tugende." Hanyuma umugore wari uri ahangaha nyine amaze kubeshyira akana nyine ko yakagaburiye neza kagahaga, nyamara twe twabibonye ko nyine umwana nta kintu bamuhaye. Hanyuma umugore agize gutya ashimira umugore, abwira akana ati: "Sezera aunty wawe." Hanyuma akana kagira gutya agasezera iki kigore cyari kiri ahangaha nyine. Kuko mwanya bakimara gusohoka, dore ngo umugore arahita ahindura isura gutyo nyine. Hanyuma tugaruka kuri uruhande wa mugabo bise Vinicius, umugabo wa mugore ari kongera ari guhoberana na wa mugore wundi nyine. Ati: "Ntabwo wakumva ukuntu nari ngukumbuye rwose." Ati: "Nari nkumbuye kugusoma rwose." Umugore ati: "Nanjye nari ngukumbuye cyane pe." Ati: "Mu by'ukuri nari nkeneye kukubona pe." Ati: "Chéri, rero igihe wambwiraga ko ugiye kwita kuri Gaburiyeli, kuri kiriya cyana cyanjye," ati: "nyine numvishije nyine tutazongera guhura, tutazigera twongera kubonana nyine." Umugore ati: "Kiriya cyana," ati: "nta kintu kimaze kintu uretse kunesha umutwe." Ati: "Ndambiwe no guhora nyine imikino nyine nigira nk'aho ndi nyina wacyo." Umugabo ati: "Ariko ibintu byose bizaba bitandukanye igihe uzaba uri mu mwanya wa nyina wa kiriya cyana." Ati: "Kiriya cyana n'ubu ntigishobora guceceka nyine ngo kimere nka nyina." Umugore ati: "Ndarambiwe pe." Ati: "Biriya bigoryi byombi," ati: "bimaze kunesha umutwe." Ati: "Simbishaka no mu rugo iwanjye." Umugabo ati: "Ariko tuza chéri." Ati: "Tuza." Ati: "Ndagusezeranya rwose, ibintu byose uri gukora uzabihemberwa rwose mu gihe kizaza." Ati: "Tuza rwose chéri." Ati: "Tuza rwose." Hanyuma umugabo agize gutya bakuye mu mufuka agashandiko k'amafaranga gutyo, agahereza uyu mugore. Hanyuma umugore ati: "Aya mafaranga ni ay'iki se?" Umugabo ati: "Nyine ayo ngayo niyo nari ngiye guha uriya mugore wanjye kugira ngo azite kuri uriya mwana wacu." Ati: "Ariko urabizi nawe nyine." Ni urugore rw'urugome ruri aho ngaho, ntabwo rukwiye ko narufasha, ati ntabwo nkwiye kurufasha rwose, ati urabizi ko mutandukanye, wowe uri umugore mwiza, uri umugore w'agatangaza, umunyabwenge ku mukobwa wacu, ati sibyo chérie? Umugore ati urakoze cyane rwose chérie, ati urakoze cyane rwose, ati ntabwo wakumva ukuntu ngushimira, ati rwose, ati urakoze cyane pe, ati uri umunyabuntu wa mugabo we, ati ni ukuri aya mafaranga rwose ngiye kuyakoresha, ati azamfasha nk'igice cy'icyumweru, iminsi 3 cyangwa 4 rwose, ati nakazamfasha nk'icyumweru pe, ati ndagushimiye cyane. Umugabo barikanze, ati umugore ati aya azamfasha nk'icyumweru rwose. Umugabo ati huya, ati aya mafaranga ariko agomba kumara ukwezi, ati nagahagije se? Umugore ati ati umva rero chérie, ati nkubwire rwose, amafaranga ntagahagije pe, ati nyine urabizi ndimo ndanita kuri uriya mwana wawe Gabriel, ati mutangaho amafaranga menshi cyane, ati ni ukuri kiriya cyana cyawe iki kigo kigiye kuzanyangiriza ubuzima. Umugabo ati ok, niba ari uko bimeze ntacyo, noneho reka nkwereke, reka nkwereke. Umugabo agira gutya arisakasaka, barongera akuyemo akandi gashaniko k'amafaranga, agahereza wa mugore, ati akira. Umugore aba arishimye, ati ndagushimiye cyane rwose, turakoze cyane chérie, ati urakoze, ati rwose ntabwo nshidikanya ko ariwe mugabo wa mbere rwose nahuye nawe mu buzima bwanjye. Bisobanuye ko nyine uyu mugore ashobora kuba yarahuye n'abandi bagabo benshi nyine. Umugabo ati nyizera rwose, ati ahantu haturutse amafaranga hari n'ayandi menshi menshi cyane, ati umunsi tuzaba turi kumwe, ati njyewe n'umukobwa wawe rwose, ati nta kintu na kimwe tuzigera tubura mu buzima bwacu, ati ndagusezeranya rwose chérie, ati ni isezerano nguhaye. Kuko mwanya umugore agira gutya nyine n'ibyishimo byinshi abahubiye umugabo. Tugaruke ku rundi ruhande b'abana bombi aho bari bicaye, agakobwa akabwira agahungu ati ngiye kuba ngiye mu cyumba cya mama rero kwirebera filime. Nyuma agakobwa karahaguruka, agahungu kati turajyana. Agakobwa kaba karamusunitse gutya kati tujyana hehe? Ati ngiye nagutumiye se? Ati ngiye filimi, ati televiziyo najya kuyireba njyenyine, ati wowe ntabwo turi bujyane. Agahungu kati ngiye kubwira, ndaza kubwira mama ko waze kunsunika hasi. Hanyuma agakobwa kati mama n'ubundi yavuze yuko nyoko wawe ari ikigoryi rwose, ati nta nubwo ari buze kukwizera. Hanyuma agahungu kati ariko ubundi kuki witwara gutyo kuri ngewe, kuki umfata gutyo? Agakobwa kati erega ntabwo ngukunda Gabriel, ati ntabwo ngukunda pe, ati mama wanjye avuga yuko wowe na nyoko muri abateshamutwe gusa, nta kintu mumaze, ati kandi mama avuga yuko tuzishima igihe muzaba mwaratumutse, mwaravuye mu buzima bwacu. Umwana ati ariko ibyo ntabwo ari ko bimeze. Umwana ati, umukobwa ati nuko bimeze, nta kundi, niyo mpamvu ugiye kuguma hano umugoroba wose wicaye uri wenyine, ati urasigara ahangaha wenyine. Hanyuma nyine agakobwa kagize gutya agasiga agahungu aho ngaho. Hanyuma wa mugore w'umuforomokazi yaca aho ngaho, ababonye umugabo wiwe aba arikanze, ati Vinicius, ati ntabwo bishoboka. Mbibutsa ko nyine yari yaramubuze uyu mugabo wiwe nyine ngo atakinamuvugisha. Kwa mwanya umugabo ahita agira gutya atangira kwitunganya, ubona ko afite ubwoba nyine. Umugabo ati urantunguye cyane wa mugore we. Umugore ati ariko Vinicius, ko nta soni ugira koko? Ati nta soni ugira pe, ati maze ibyumweru bingahe byose ngushaka, ntiwigeze unasubiza telefone yanjye n'imwe igihe cyose naguhamagariye. Umugabo ati rwose wikabya, ariko madamu wikabya pe, ati nari muze cyane, si ntabwo ubona ko nari muze koko? Umugore ati wari uhuze cyane ku buryo utabasha no kwita ku mwana wawe amezi 2 yose yose akarangira, ati ntabwo byumvikana pe. Hanyuma wa mugore nawe yarimo aho yahengerereza aho ngaho ku giti. Umugabo ati urongeye nanone kuko mada urongeye, ati buri gihe ni wowe, buri gihe ni wowe duhora duserera. Umugore ati ariko Vinicius, ati nta n'isoni ugira koko koko, ati nta nubwo ujya utekereza ku mwana wawe, ati nta gushidikanya rwose ko nta n'isoni ugira pe. Umugabo ati ariko rura birahagije pe, birahagije, ati se ubundi watekerezaga iki? Ati se wowe wumva ko uzahabwa igihembo cy'umugore w'umwaka? Umugore agira gutya bakubise urushyi umugabo, ati nyumva neza Vinicius, ati ntega amatwi, ati nkora cyane buri munsi amajoro n'amanywa kugira ngo mu mwana wacu ibyo akeneye byose, ati uranyumva neza, ati ndakora kugira ngo muhe buri kimwe akeneye, ati uranyumva mugabo wa Vinicius, ati kubera ko umugabo wanjye cyangwa se papa w'umwana wanjye nta kintu na kimwe ajya amuha, nta n'igiceri cy'100 ajya amuha. Umugabo ati ariko ibyo ni inshingano zawe n'ibyo ugomba gukora n'ubundi. Umugabo ati ubundi se hajya utekereza ko ngo bazaguha umudari w'uko uri umubyeyi mwiza? Ati se ubundi urashaka ko tujya duhora tuvuga ku mwana wacu buri gihe tumutunganiraho? Umugore ati ariko wa mugabo we, ati nta nubwo uri umuntu wo kwizerwa pe, ariko ubundi mbwira, ubundi uri gukora iki hano? Mbwira ikintu uri gukora hano, kuko ntabwo ntekereza ko uri hano unegereje. Bigaragara ko uyu mugore atanabonye ko uyu mugabo ari kumwe n'undi mugore hano. Umugabo ati: "Urongeye." Ati: "Nk'uko ubizi nyine, ntabwo ndi hano ku bwawe." Umugore ati: "Nabimenye nyine rwose ko utari hano ku bwanjye, ahubwo nyine ubwo waje kuba uri wibereye kumwe n'abandi baforomokazi." Umugabo ati: "Wa mugore we, wikabya cyane rwose nawe." Ati: "Nakubwiye ko ntazigera nongera kubana nawe, niyo naba ari ikosa nkoze sinatinya gukora iryo kosa ryo kubana nawe." Umugore ati: "Ariko uzi n'ikindi?" Ati: "Kamubwire, niba utari hano kugira ngo uhe ubufashe umwana wawe cyangwa se uze ufashe umwana wawe," ati, "nta nubwo ukwiye kuba mu buzima bwanjye pe." Ati: "Ahubwo uve mu buzima bwanjye ugende." Hanyuma umugabo ati: "Ariko ibyo ngibyo nibyo witayeho buri gihe." Ati: "Amafaranga, amafaranga niyo buri gihe uba uvuga, nta kindi uba utekereza." Umugore ati: "Kwa mugabo," ati, "ntabwo uri umuntu wo kwizerwa." Ati: "Uri umugoma." Kuko amwanya umugore yagize gutya bavuye aho ngaho. Hanyuma wa mugore wundi twabonye nyine, cya kigore cy'ikigome cyahise kiza gutya. Hanyuma umwana hano yarimo akurura mama we cyangwa se nyina. Umugore abwira umwana ati: "Mwana wanjye," ati, "nyine kuza kwitwara neza rwose." Yari agaruye kumusiga kuri cya kigore. Ati: "Uyu munsi ntabwo ndi bukujyane ku ishuri." Ati: "Uraza kugumana na Diana na aunty wawe." Umwana ati: "Ntabwo mbishaka ariko." Umugore ati: "Ntabwo ndi kugusaba, mwana wawe." Ati: "Iryo ni itegeko ndi kuguha, uraza kuguma ahangaha." Umwana afata ukuboko nyina, yanga ko kuguma ahangaha. Umwana ati: "Ndashaka kuguma mu rugo, mama." Nyina ati: "Mwana wanjye, ntabwo waguma mu rugo rwose. Nakubwiye yuko ukiri umwana mutoya rwose, ukeneye umuntu ukwitaho, kandi nta muntu uri mu rugo wakwitaho." Umwana ati: "Mama, ntabwo nkunda ibiryo aunty angaburira rwose." Nyina ati: "Mwana wanjye, koko uravuga iki koko, Gaburiyeri?" Umwana ati: "Mama," ati, "ntabwo nkunda uburyo nyine aunty amanamo n'uburyo bari kuntonganya cyane rwose." Umugore aba arikanze nyine, cyangwa se ubona ko bimucanze. Gusa nyine nk'uko mwabibonye nyine, uriya mugore aba yigize nyina cyangwa se yigize umuntu mwiza nyine akibona uyu mugore. Hanyuma umugore ati: "Mwana wawe, ntabwo nkunda gukina imikino nawe rwose." Ati: "Mbabarira pe." Ati: "Diana na aunty ni abantu beza kuri wowe, ahubwo ubwo ngubwo niwe udashima rwose." Ati: "Si wakwitaho, mwana wa." Ati: "Ngwino tugende." Ahubwo umwana akomeza kwanga. Ati: "Mama," ati, "papa." Mu mwana atarakomeza akivuga ngo papa, kuko mwanya wa mugore abaraje. Hanyuma umugore ati: "Lola," ati, "mwaramutse neza." Ati: "Waramutse, Gaburiyeri." Ati: "Witeguye ko ngujyana ku ishuri?" Umugore ati: "Umwana wanjye ariteguye." Ati: "Ariko wari ugiye kumbwira ikintu cyerekeranye na papa we, mwana wa." Ati: "Ni ibiki?" Hanyuma umugore ahita aca mu ijambo umwana nyine, yanga ko akomeza kuvuga. Umugore ati: "Abana n'imikino yabo se." Ati: "Sha," ati, "ahubwo reka twe kwangiza igihe ahangaha, duta umwanya ahangaha." Ati: "Tujye gufata ibyo kurya bya mu gitondo, tutaza no gukererwa kujya ku ishuri." Ati: "Si byo, Gaburiyeri?" Ati, umugore ati: "Inshuti yanjye," ati, "ni ukuri rwose sinabona ukuntu ngushimira kubw'ibyo unkorera byose." Ati: "Ntabwo wakumva ukuntu mfasha pe." Umugore, ikigore kiri hano kiti: "Ntacyo bitwaye rwose, inshuti yanjye." Ati: "Ntabwo ukwiye kunshimira." Ati: "Urabizi neza ko nawe nyine n'iki inshuti ziberaho." Umuforomokazi, umugore hano ati: "Umwana wanjye," ati, "rero nyumva neza." Ati: "Witware neza." Ati: "Ngiye kujya kwa muganga." Ati: "Ngiye mu kazi, witware neza kuri aunty wawe." Ku ka mwanya umugore nyine yarongeye asigira kino kigore hano kano kana kiwe, ajya mu kazi. Hanyuma umugore ahita ashushubikana akana, akinjiza mu nzu, ahita akubitaho urugi. Hanyuma umugore yaraza yegera akana, arakabwira ati: "Wowe ugiye kubwira ngo ikinyoko?" Ati: "Ugiye kumubwira ibyaha Vinicius sha?" Umwana ati: "Nta kintu ngiye kumubwira rwose." Ati: "Ntacyo." Umugore ati: "Ibyiza ni uko warekera aho ngaho kujya ujyujyura cyangwa se uvugavuga, cyangwa se nzakwereka uko nzagucecekesha, ntuzigere wongera ku nzakwigisha uko utakongera kujyujyura umunwa wawe, nzawudoda, nzawufunga burundu." Ati: "Na nubwo kandi uri ujye ku ishuri, tugiye kuguma ahangaha, kandi nta n'ibyo kurya bya mu gitondo buguhe, wanashima we." Hanyuma nyine akana bagasize aho ngaho nyine. Umwana ati: "Ariko ngomba kujya ku ishuri cyangwa mamaze kuntonganya." Umugore ati: "Urongera no kugira ijambo rimwe ubwira nyuka ahubwo," ati, "ndaza kukwita," ati, "uwo munwa wenda wuzibisha burundu." Ati: "Uranyumva neza wacyana?" Bati: "Tumuka, va ngaha ahubwo." Umugore ugize gutya yirukana kano kana nyine, akabwira ko batari buze no kujyana ku ishuri cyangwa se atari bukajyane ku ishuri. Hanyuma umugore ahita ahamagara akana kiwe bise Diana, k'agakobwa, kati: "Diana," ati, "ifunguro rya mu gitondo ryatunganye, rero ngwino witegure ubundi tujye ku ishuri." Hanyuma nta kindi cyabaye, tugaruka kuri ruhande wa mugore yarimo yerekeza mu kazi. Hanyuma ababonye abakubitanye na wa mugore wundi ari kumwe na kakana, aba arikanze ati: "Ntabwo bishoboka." Hano bigaragare ko yari avuye mu kazi ahubwo. Hanyuma aba aribajije ati: "Gabriel se ari hehe noneho?" Ati: "Se baba yaba yavuye ku ishuri imbere cyangwa bakaba bamusizeyo?" Ati: "Ntabwo byumvikana." Kuko mwanya umugore yitegereje neza ati: "Oye, uretse gatoya." Ati: "Iriya modoka ko imeze nk'iya Vinicius, umugabo wanjye ra?" Mbibutsa ko nyine umugore atari nta makuru afite nyine ko uyu mugabo we nyine ari we ubana n'uriya mugore asigira akana. Hanyuma ati: "Ntabwo, reka nizere ko ibyo ntekereza atari byo." Ati: "Se yaba ariyo ra?" Hanyuma umugore nta kindi yakoze, ariko isi yakomeza gutya, aza mu rugo aho yasize umwana wiwe. Hanyuma yinjira mu nzu gutyo nyine, abona nta muntu uri gukoma. Ati: "Ntabwo byumvikana, si ibi ni ibiki bijya mbere hano ra? Nta muntu uharira, nta muntu uri kunyumva." Kuko ka mwanya umugore nyine aza akomeza mu cyumba hano. Ageze hano abubonye ka gakinisho k'imodoka k'umwana we. Umugore yakomeza araza aragatora nyine. Hanyuma umugore ahita akingura umuryango hano warimo umwana we. Ageze hano akubitwa n'inkuba, ababonye akana kiwaho kari karyamye hano mu buriri konyine. Umugore ati: "Mwana wanjye, n'ibiki byabaye?" Ati: "Urimo urakora iki hano?" Umwana ati, umugore ati: "Ntabwo ugeze ujya ku ishuri, mwana wa?" Umwana ati: "Huya." Umwana ati: "Mama," ati, "nsezeranya ko nimubwira ukuri uri buze kunyizera." Umugore ati: "Ntuntere ubwoba, mwana wanjye Gabriel." Ati: "Bimeze bite? Byakugendekeye bite, mwana wa?" Umwana ati: "Nyine mama, urumva," ati, "ariko ntuze kubwira aunty mama," ati, "ntuze kubwira aunty." Umugore ati: "Mwana," ati, "ntabwo ndi bumubwire rwose," ati, "nyizera rwose, nta kibazo." Ati: "Mbwira Gabriel," ati, "nibiki?" Umwana ati: "Nyine aunty arantunganye cyane, amubwira nabi cyane," ati, "ajya namfungirana mu cyumba ndi njyenyine buri gihe," ati, "mama," ati. Umugore ati: "Ngwiki?" Atagufungirana mu cyumba cyawe wenyine, wenyine, uri wenyine mu cyumba? Umwana ati: "Yego mama." Ati: "Mama," ati, "ndanashonje cyane mama," ati, "reka tuve aha ngaha." Umugore aba arikanze nyine ati: "Uretse gato Gabriel," ati, "se tuvuge ko nta kintu na kimwe wigeze urya?" Ati: "Ntabwo mbyumva neza," ati, "ntabwo byumvikana." Umwana ati: "Wapi mama," ati, "nta nubwo wagiye ku ishuri?" Umwana ati: "Wapi mama," ati, "ntaho nagiye." Umugore ati: "None se aunty yagusize hano wenyine, nta n'ibyo aguhaye?" Umwana ati: "Yego mama." Umugore ati: "Ngo ngwiki?" Ati: "Ntabwo bishoboka." Ati: "Hoya," ati, "ibi ntabwo nabyizera pe." Ati: "Ntabwo bishoboka." Ati: "Se ni gute uwo murozi, uriya murozikazi yatinyuka gukorera ibi ngibi umuhungu wanjye?" Ati: "Ndaje, araje ambone." Umwana ati: "Buretse mama," ati, "buretse gatoya," ati, "aunty ntabwo akunda ko hari umuntu umubangamira, yari kumwe na papa wanjye mu cyumba." Akana kahise kanamuvamo nyine, kamubwira yuko ngo uriya mugore adakunda kuba umuntu umubangamira ari kumwe na se w'aka kana. Umugore ati: "Na papa wawe?" Umwana ati: "Yego mama." Umugore yahise amenya yuko umugabo wiwe nyine ari kumwe n'uriya mugore hano. Hanyuma ahita aza hano, asanga umugore n'umugabo hano bameze neza, hano bari muri ibyo ngibyo nyine. Umugore ati: "Ntibiki biri kujya mbere hano?" Umugore, umugabo hano bari yasetse nyine, ati: "Lola, nshuti yanjye," ati, "Lola." Hanyuma umugore ati: "Ntuze kunyita inshuti yawe, wa mugore we." Hanyuma umugore ati, umugore ahita arakara ati: "Ariko uzi ko nta soni ugira, wa mugore we?" Umugabo ati: "Ariko Lola, tuza rwose, tuza," ati, "nta nubwo ukwiye kubwira nabi uyu mugore hano." Umugore ati: "Ariko Vinicius," ati, "uri uwo musaza, turi ikigoryi," ati, "ufite ikihe kibazo ubundi?" Ati: "Nta kintu umaze uretse kuba uri umugore gabo w'umuhehesi wirirwa yirukanka ku bagore, ikigwari gusa." Ati: "Uku niko nashakaga kukubona," ati, "ni uku nguku amafaranga yawe wirirwa uyatagaguza, ni uku nyine amafaranga ukaba uyuha umwana wawe, naho wirirwa uyashora, uyahaye iyi ndayakazi ngo mwishimane." Umugore bararaka ati: "Wa mugore we," ati, "ntabwo ndi indaya, umbabarire, ntabwo ndi indaya." Umugore ati: "Hakuze ko nta soni ugira, uzi ko neza neza watawe umutwe wa mugabo we?" Ati: "Nubwo ukwiye kwitwa papa w'umwana wanjye pe." Ati: "Nta kintu umaze uretse kuba uri ikigwari gusa," ati, "uri inteshamutwe." Umugore nawe ati: "Wivugisha gutyo Vinicius, wa mugore we," ati, "nguhe gasopo umenye yuko hano ari mu nzu yanjye." Umugore ati: "Ziba aho ngaho ahubwo nawe, wa mugore we." Ati: "Nawe nta soni ugira." Ati: "Uri indaya, uri umukuzi w'amenyo, w'ibyinyo, cyangwa se uri urusahuzi gusa." Ati: "Wirukanse kuri Vinicius kugira ngo aguhe amafaranga gusa." Umugore ati: "Uribeshya wa mugore we." Ati: "Ngewe nawe ntabwo tumeze kimwe pe, nta hantu duhuriye." Umugore agira gute, bakubise urushyi umugore hano. Hanyuma umugore ashatse kumukubita, undi ahita amufata ukuboko nawe ati: "Wibeshye undambike wose icyo kiganza cyawe, ubundi mwereke." Ati: "Kandi umenye ko atari kurazi." Ati: "Sinzigera nongera gutuma ufata nabi umwana wanjye kuriya." Ati: "Buba ni ubwa mbere n'ubwa nyuma." Ati: "Mwabigwari, mwabiguryi." Ati: "Nawe wa mugabo we ngo ni Vinicius, ariko ubundi ufite iki kibazo?" Ati: "Nawe uzi mbizi yuko uri ikigoryi wa mugabo we." Ati: "Nawe uzi mbizi pe." Ati: "Ariko kwemera gufata nabi umwana wawe w'umuhungu kuriya, ugafata nabi umwana wawe uraciriritse." Ati: "Ibyo bintu rwose biraciriritse cyane, kandi nawe ni uko." Umugabo ati: "Ariko Rura rwose, nyumva neza Rura, rwose wibeshye pe, wibeshye." Umugore ati: "Ntuze gushyigikira uyu mugore, ndabizi ko kubera ko Gaburiyeli yambwiye buri kimwe cyose, yambwiye uburyo mumufatamo nabi." Umugabo ati: "Ariko umenye yuko na Gaburiyeli atari we mwana wanjye wenyine." Umugore hano barikanze, ntabwo yari azi ko nyine uyu mugabo afite undi mwana, wa mwana w'umukobwa twabonye. Umugore ati: "Uvuze ngo iki?" Ikigore hano kiti: "Nyine Diana wabonye hariya niwe mfura ya Vinicius." Ati: "Urumva se bimeze gute madamu?" Ati: "Urumva bimeze biti?" Ete se watekerezaga ko ubuzima bwari bwiza, wumvaga umeze neza? Wumvaga nyine igihe cyose nyine wari umaze nyine wumvaga ubuzima ari bwiza nyine, wumvaga ibintu byose bimeze neza. Ati: "Njyewe n'umugabo wawe tumaze igihe tukugira ikigoryi, tubwira igicucu wowe ahubwo." Ati: "Nakabaye," umugabo ati: "Nakabaye naragumanye n'uyu mugore kuva na mbere hose." Ati: "Kuko nabonye ari we muryango wa nyawe, njyewe n'uyu mugore ndetse na kariya kana kacu Diana." Umugore hano yarababaye cyane, ararira ati: "Ariko muzi n'ikindi?" Ati: "Muri mukuri pe." Ati: "Muri mukuri." Ati: "Ibi nibyo byabo byanyu pe." Ati: "Ibi nibyo byanyu." Ati: "Kubera ko mwembi uko muri batatu muri bamwe mwese." Ati: "Weho, Diana n'uyu mugore mwese." Ati: "Ariko byibuze nyuma na nyuma mbashije kumenya ukuri kwanyu." Ati: "Nyumva neza wa mugabo we ngo ni Vinicius." Ati: "Sinzigera n'umwe inyamaswa imeze nkawe yongera kwegera umwana wanjye n'indi nshuro n'imwe." Ati: "Ndakubwiza ukuri ko utazigera wongera kugera mu buzima bwanjye n'umunsi n'umwe, ndetse n'umwana wacu." Ati: "Kandi ndakubwiye ngo unyizere, munyizere mwembi, muzabona ibyo mukwiye kubona, ibyo mwakoze byose muzabyiturwa vuba cyangwa bitinze." Ati: "Muzishyurwa neza ibihwanye n'ibyo mwakoze." Umugore yaba arababaye rwose, ava aho ngaho arimo ararira. Muri ako ka mwanya nta kindi cyaba nyine, umugore yagize gutya aza yegera akana kiwe aho kari hano, arakabwira ati: "Mwana wanjye, umbabarire rwose." Ati: "Umbabarire mwana wanjye." Ati: "Umbabarire rwose kuba ntarakubereye mama wawe mwiza wifuzaga." Ati: "Mwana wanjye, umbabarire." Umwana ati: "Mama, nta kibazo rwose." Ati: "Ariko ntiwongere kunsiga hano kwa aunty." Ati: "Umbabarire mama." Umugore ati: "Ndagusezeranye mwana wanjye." Ati: "Ndagusezeranye rwose, sinongera kugusiga hano rwose mwana wanjye." Ati: "Ndagutwara pe." Ati: "Niba nshaka kugusiga hano, aho kugira ngo usige hano rwose mwana wanjye," ati: "nawe kwemera nkajya nkujyana no mu kazi, tukirirwana mu kazi." Ati: "Ariko sinzigera nongera kugusiga hano mwana wanjye." Ku ka mwanya nyine umugore yari yabwiye umwana ati: "Mwana wanjye, ndagukunda rwose." Ati: "Ndagukunda cyane kandi sinzongera kugusiga hano, kandi umbabarire kuba naratumye uca muri kuno kuzimu kose mwana wanjye iki gihe cyose." Hanyuma umugore nyine yasabye umwana w'imbabazi nyine, ati: "Kandi ndagusezeranye ko nta muntu n'umwe uzongera kukubabaza mwana wanjye." Ati: "Sibyo Gaburiyeli?" Umwana ati: "Yego mama." Hanyuma umugore agize gutya ahobera akana kiwe nyine, nyuma yo kumenya neza ibyo abo yari yaragasigiye bamukoraga nyine buri munsi nyine bamutoteza. Agafilime kacu kakaba ari naho karangiriye. Ngushimira cyane ko abanye natwe, ngusaba ngo niba ushaka kugumana natwe no mu tundi dufilime ukore subscribe, like, share na comment. Wakoze cyane.